ngaba bamaze imyaka irenga ibihumbi batazi ko isi ya none ibaho. Ibihugu cyangwa se politiki, amateka yabo atangira kera cyane mu gihe isi yari itaragira imijyi, imihanda cyangwa se ibikorwa remezo. Ni abantu bayeho mu buzima bwabo gakondo bigenga kubaho uko bakesha ibidukikije, amazi ndetse n'izuba ni imana yabo. Mu biganza byabo ntibafite ikaramu cyangwa se mudasobwa, ariko bafite amabanga y'ibinyabuzima ndetse n'ubuzima. Ibi byose ni ibyaturutse ku bisekuruza byabo uko imyaka yagiye itambuka mu binyacumi by'imyaka ndetse n'ibihumbi by'imyaka. Ndetse kandi mu bisa n'ibitangaje, abangaba bavugana n'inyamaswa biteye ubwoba. Aba bamaze imyaka ibihumbi batazi ko isi ya none ibaho, gusa si kera cyane isi ya none bamenye. Ni mu kinyejana cya 15 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo mu 1500, ubwo abanyaburayi bazaga muri Amerika yo hepfo. Gusa igitangaje muri bo hari ubwoko bwitwa awa. Ubu ni ubwoko butangaje cyane. Awa ntibaravugana n'isi yo hanze. Ubu bwoko umenyekanye mu kinyejana cya 21 ejo bundi cyane nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Ese ubundi iri shyamba Amazon ribitse ubwoko bungana iki bw'abasangwa butaka? Babayeho bate? Ubuzima bwabo ni ubuhe? Ibisa n'ibiteye ubwoba kuri bo ni ibihe? Gusa niba ari ubwa mbere wisanze kuri uyu muyoboro mushya wa YouTube, icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo ubashe gusobanukirwa no kumenya ibihishe bisa nk'amayobera. Iyi ni Sina Dairly. Nge ndi Sina. Ikaze. Muri Amerika y'Epfo ku butaka bunini cyane butoshye n'imera bihorana itoto, ari ishyamba rinini kurusha yandi yose ku isi. Ishyamba rya Amazon mu marembo yaryo ntiyabitangaza gusa by'ibidukikije, ahubwo harimo n'abantu badasanzwe, abaturage bavukiyemo, babayemo ndetse kandi barikomokamo. Uko ibisekuru byabo byagiye bisimburana. Mu biganza byabo ntibafite ikaramu cyangwa se mudasobwa, ariko bafite amabanga y'ibinyabuzima n'ubuzima yaturutse ku bavandimwe babo. Ndetse kandi tubyibuke neza ko harimo n'abarinda ishyamba, abavura indwara ndetse n'abavugana n'inyamaswa. Aba ni abantu batari barigeze basurwa, muri bo harimo n'abatazi ko habaho ibihugu cyangwa se politiki. Baracyabo mu buryo bw'ukuri, ubu ni bwo buzima bwabo kandi niryo shyamba ryabo. Aba ni abaturage gakondo batuye mu ishyamba rya Amazon, indigenous of the Amazon, ariko bafite amazina atandukanye bitewe n'ubwoko bw'ahantu batuye. Ibuka neza ko mu ishyamba rya Amazon ribarizwamo amoko arenga 500 y'abantu barikomokamo, abasangwa butaka. Amwe mu moko azwi cyane harimo Yonamami batuye hagati ya Venezuela ndetse na Brazil, Kayapo, Tichuna, Ashanika, Manses ndetse na Awa. Ibuka neza ko Awa ari bwa bwoko butari bwahura n'isi yo hanze habe na gato. Muri bo hari abatazi ko n'isi ya none ibaho. Abaturage b'ishyamba rya Amazon bamaze imyaka ibihumbi babayo, ariko bamwe muri bo ntibazi ko n'isi ya none ibaho. Gusa igitangaje n'isi ya none yabamenye mu 1500 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo, ubwo abanyaburayi bamanukaga bakajya gutura muri Amerika y'Epfo. Gusa igitangaje muri bo ubu bwoko bwa Awa bwamenyekanye mu kinyejana cya 21 n'ejo bundi cyane nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Aba bari babayeho mu buzima bwabo gakondo bw'ubwisho mu ishyamba rya Amazon. Babayeho mu buzima bwabo mu ishyamba ryabo. Aba basangwa butaka mu ishyamba rya Amazon, isi ya none yabasizeho imyaka magana. Ibuka neza ko babayeho mu buzima bwabo gakondo, babayeho ukwabo, bakoresha ibikoresho byabo gakondo, nta mashanyarazi, internet cyangwa se ibitaro bigezweho. Babayeho mu muco wabo, bafite uko babaho ukwabo. Gusa igitangaje ubuvuzi gakondo bwabo buteye imbere kurusha ubuvuzi bwacu bwa none, ubuvuzi dukoresha ikoranabuhanga. Mu buzima bwabo, ubuvuzi bwabo gakondo bifashishije ibidukikije, ubuvuzi bwabo buteye imbere kurusha ubwacu. Ibi bivuze ko nabo baduzeho imyaka myinshi mu buvuzi. Ibi byose ni muri Amerika y'Epfo mu ishyamba rinini cyane rizwi nka Amazon. Ni ishyamba rirerire cyane rifite ubuzima bwuzuye, ariko iri shyamba si ibiti gusa nk'uko wabyumvishije, hari n'abantu babarizwa muri iryo shyamba babayeho mu buzima bwabo bwihariye, ndetse kandi bafite amateka yabo yihariye kandi akomeye. Abantu ba Amazon bamaze imyaka ndetse n'ibihumbi batuye muri aka gace, batari bazi imijyi cyangwa se ikoranabuhanga. Babayeho mu buzima bwabo bw'ibidukikije, bakoresha ibikoresho byabo gakondo, kubaho kwabo bakoresha ibikoresho byabo gakondo mu buzima bwabo gakondo bwo guhinga ndetse no guhiga. Ese ubundi ubuzima bwabo babayeho bati? Abakuru bigisha abana uko bakwiye kwitwara mu ishyamba
uko bagomba gufata ibiribwa ndetse n'uko bagomba kubona imiti. Babigisha uko bagomba kubana n'inyamaswa. Ibuka neza ko bamwe muri bo baganira n'inyamaswa, bazi kuvugana nazo, ndetse kandi babigisha uko bakora imyambaro mu bibabi ndetse bagakoresha amarangi y'umwimerere. Bivuze ko abana bakura bigishwa gukunda ishyamba ndetse no kubana naryo. Mu bisa n'ibidasanzwe, umwana wavutse arimberwa amazina y'ibiti ndetse n'inyoni. Ni mu rwego rudasanzwe rwo kugira ngo azakura akundana n'ishyamba kandi yumvikana n'ibiribamo byose. Ndetse kandi mu mihigire yabo baganira n'inyamaswa, bakayibaza niba yemera ko bayirya, bakabona kuyirya. Mu myizere yabo bizera yuko iyo wishe inyamaswa n'ubugome aba ari akaga gakomeye cyane. Gusa igikwiye kwibazwa ni uko ubuzima bw'abaturage bo muri Amazon bugishoboka mu myaka ibinyacumi iri imbere. Igitangaje cyane ni uko isi ya none ikomeje kugenda yangiza amashyamba. Ibiti biratemwa mu mashyamba n'amakampani akomeye. Icyo kibazo wakibaza amakampani akora ibikoresho bikorwa mu biti ndetse n'amakampani akora amavuta mu biti. Njye naha nsoresha ikiganiro cyanjye nari Sina Dairly. Nawe ubutaha. Gusa niba ari ubwa mbere wawe wisanze ku muyoboro mushya wa YouTube, icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe mu biganiro byacu by'ubutaha. Nawe ubutaha.